abantu batabufite hota pekoze netango nekonema itaini konema abarwayi bari bafota eneshekota reka bazamure kwizera bagira ibintu bategeka nkuko wabwiye umugaragu wa Yosuwa ngo natunge icumu rye kuri Ayi akabikora nkuko bimubwiye iri jambo rikarema ibintu bikomeye uku kuritunga ibintu bigakoreka ndetse ngicyo gihe Abisirayeli bagatabaruka n'insinzi n'ibyo kuri Ayi byose bakabifata itano pekota bakafata bakahindura habo niko duseze mu mbaraga z'ijambo kugira ngo ibyari byarigizashwi ku buzima bw'abagenzi utegekera wese mu butware bwawe bikunde kandi tuzumva amashimwe by'ibyo wakoreye mu iri jambo. Turagushimiye ko wumvishe gusenga kandi ukabana n'abantu bose bawe heta pekoneze nema ugakomeza gukorana n'abera bawe. Icyubero n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje twizeye, amen amen. Ndabasuje bene data mukurikiye inzira iri kuri Rwanda, ndabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana akomeze kugwira kandi aganze muri mwese aho muherereye, ndabasuje bimve ku mutima. Ndabanza mbibwire amazina yanjye nitwa Mike Mugwaneza, ndi umugabo ndubatse, hanyuma nkunda Imana n'abantu bayo. Nshobozwa byose na Kristo rero imbaraga. Ndaje rero mu mwanya w'ijambo ry'Imana, ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana risa naho ari ritoya ariko rikora icyo ritumwe kubera ko rimanukiye igihe cyaryo. Burya nta jambo ry'Imana rimanuka gusa, Bibiliya bivuga neza yeruye, iravuga ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro mu kuduhugura ndetse no kutwigisha. Hanyuma byanga byakunda nta gushidikanya rimanutse, hari icyo rimanukiye. Ntabatindiye ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana numva Imana yangize ku mutima. Nyuma y'ibyo turarisengeramo, ndumva biriwe byiza kurutaho. Karibu rero mu ijambo ry'Imana kandi ndabakiriye ku meza y'umwami. Ndagira ngo turisome. Ni ijambo riri muri Yosuwa bice 8 umurongo wa 18 ni wonyine turi busome. Hanyuma harivugaho bikeya nkuko umwami numvishe yarishyize ku mutima wanjye, nkuko numva ryagutse muri ngewe kandi nta gushidikanya ko Imana iri kumwe natwe. Mugira amahoro rero. 18 umurongo wa 18 bice 8 muri Yosuwa hari ijambo rivuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati tunga kuri Ayi icumu ryawe kuko ngiye kuyikugabiza. Yosuwa atunga kuri Ayi icumu yari afite mu ntoke ze. 19 aranditse ngo arambuye ukuboko kwe abari mu gico babyuka aho bari rukanka binjira mu mudugudu barawutsinda bahita bawutwika. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Hanyuma ijambo nzanye rero ni ijambo rifite intego ivuga ngo niba nta kizira, niba nta nkomyi ufite mu gusenga kwawe, niba nta kizira ufite mu misengere yawe, zamura kwizera kwawe. Ubu tugiye gusenga. Iri ni ijambo rigiye kukuremera ubuzima, ni ijambo rigiye kugira ikintu rirema ku buzima bwawe. Ndatinze izi ni inkuru z'Abisirayeli ndenda abantu tuzi. Abisirayeli nk'ubwoko bwatoranijwe n'Imana. Murabizi ko Imana yigeze ivuga ijambo ryiza, iravuga ngo nimwe nibone mu mahanga yose mukwiye kumbera amarongo. Aba bari abantu batoranijwe n'Imana rero mu rugendo bagenze mu bintu tuzi cyane ku Bisirayeli. Nukuri Imana yakoze ikintu gikomeye, ibambutsa inyanja itukura. Mu rugendo rwabo murabizi ko baciye mu butayu, ibyo baboneye mu butayu n'amateka maremare. Sinje kuvuga inkuru zose ngo nzirambure, ariko byanga byakunda ijambo dusomye haraho ryavuye, hari imva n'imvano y'iri jambo. Hanyuma Yosuwa nk'umuntu rero wakomeje mu gihe cye Mose amaze kugenda, Imana nkuko yari yabigambiriye yaravuze ngo izabana nawe, izamukoresha kubera ko burya nta jambo Imana igivuga ngo rihere. Usibye ko abantu twiyonona tugashaka guhagarara mu buryo tutategekewe n'Imana, ariko ubundi Imana ijambo ryose ivuze irarisohoza. Hanyuma uyu Yosuwa yagerageje gukora nkuko Imana yabimubwiye, yari yaramubwiye ngo izamubashisha, izabana nawe nkuko yabanaga n'umugaragu wayo Mose, niko izabana na Yosuwa. Niko byaje kugenda rero. Murabizi ko Yosuwa rero wambukanye n'Abisirayeli Yorodani, bacyambuka Imana bakoresha imirimo Yeriko. Murabizi byahakorekeye, hakorekeye imirimo idasanzwe ngo bayizengurutse 7 systeme y'Imana. Ubwenge bw'Imana buriya butandukanye n'ubwenge bw'abantu. Hari abantu Imana ibwira ngo giye ibumoso akajya iburyo, hari abantu bora bahabanya n'ubushake bw'Imana. Ariko ndagira ngo wowe unyumva uteze amatwi ijambo ry'Imana, ukurikirane urebe neza niba Imana igushaka ari uhagaze,
niba ibyo uri gukora mu minsi ya none ari iby'Imana ishaka ko wakabaye ukora, nusanga atari uko bimeze ugaruke mu muhamagaro neza, mu nzira Imana igushakamo, aho niba ubutabazi bwawe buri, aho niba ubutsinzi buzava, aho niba ibyo ushaka kugeraho byose uzabigeraho, aho niba uzarangiza urugendo rwawe amahoro. Mwibuke ku bantu basomye agatabo k'umugenzi mu Kristo, n'umugabo bita Nyamugirya nini ari mu rugendo rwa Mukristo mu gatabo k'umugenzi, ariko hari umugabo witwa Ntabwenge we washatse kubona abamukristo bameze nk'abantu bayobye, iby'inzira bagenda abona ntabishyikira, ariko ngahitamo ngo kwitegera akato mu buryo kugira ngo agereyo vuba. Ibyakurikiyeho ni amateka maremare, ariko mu rugendo rw'Abisiraheli rwagiye rubonekamo ibintu bitandukanye. Hanyuma mu kugenda bashobozwa n'Imana byose, rero murabizi ukuntu Yeriko yaridutse, bakinjira mu mudugudu bakarwana babifashijwemo n'Imana, bakagenda ngo bakahahindura. Hanyuma ikintu cyakurikiyeho ndenda kugera ku magambo nari maze gusoma, ngo baragiye ngo mu gukomeza bagenda bahindura, hanyuma Imana ibigire Yosuwa iramubwira ngo hari ahantu naho nahanyu. Yosuwa ngarangije atuma intumwa ngo zigende zihagere ahantu kuri Ayi, ngo hari ahantu mu bigaragara hatoya cyane, abantu baho bari abantu bigaragara ko ari abanyantege. Yosuwa ngatumayo abantu bamuzanira amakuru y'impamo, baramubwira bati twagiye twaharebye, ni ahantu hasanzwe, ni abantu basanzwe, ntiwirirwe unanatuma ingabo nyinshi, ntiwirirwe ukoresha ingabo nyinshi, ufata ingabo nkeya nka 200 abarizo utumayo zirahahindura rwose. Ariko birengagiza kuza gusenga Imana. Mu Bisiraheli tayari kizira cyari cyamaze kwinjira kubwo kutaba amaso, ku byashinganwe Imana yarababujije. Umugabo witwa Kanini yari yabifashe. Umvisha no tujya dukora, abantu bakora mu masengesho, mumva ibintu bijya bigwirira abanyamasengesho, umuntu agashaka gusengera ku bizira, umuntu agashaka gusengera ku byaha, umuntu akibwira ko akomeje urugendo kandi tayari umwaka winjiye mu misengereye, ariko ibyo bintu ntabashe kubishurirwa ngo abimenye, ntabashe kwegera Imana neza ngasobanukirwe aho ibintu bipfira. Ng'Abisiraheli rero ngo Yosuwa itategura ngo abantu bo kujya guhindura aho hantu. Bibiliya yatubwiye ngo bakigenda bagezeyo ngo abantu bo ku mudugudu abo kuri Ayi ngo barabahindukirana bicamo nk'abantu 36. Hanyuma ng'Abisiraheli nibwo baneshejwe, urugamba rurabakarana ngo basubira inyuma, ngabo kuri Ayi barabashyidikana. Mu kugaruka bagarutse rero izo nkuru zigeze kuri Yosuwa, nk'umuntu wari yobe Abisiraheli yibaza ukuntu Imana ibahanye, ngo ni ibintu ngo byababaje Yosuwa cyane. Nukomeza gusoma aya mateka ngo Yosuwa kibabara uwo mubabaro, ngo yahereye mu gitondo aririra Uwiteka, ngo birinda bigera ku mugoroba Yosuwa kiri kurira, ariko Imana ikajya ibona arimo kwikirigita agaseka, ikabona mu Bisiraheli harimo ikizira, ikabona mu bwoko bwayo ikizira cyamaze kwinjira, hari umuntu wakoze ikosa. Imana irangije ibwira Yosuwa iramubwira ngo haguruka, ikintu gitumye urira, ikintu kiguteye marira, icyuwo muborogo ni. Hanyuma Yosuwa atega amatwi yumva ijwi ry'Imana neza. Imana iramubwira ngo mu Bisiraheli harimo abantu bakosheje, mwashatse kuzana ibizira, mwashatse kumvangira ndi Uwiteka. Imana yitera kurakara, uburakari bw'Uwiteka, arangije arababwira ngo sinzongera no kubana namwe. Ariko Imana kuko ari inyampuhwe nyinshi, hari ukuntu igira abantu baye imbabazi, naho amakosa yabaho, naho umuntu yakora amakosa, hari ukuntu Imana ijya yigarura, umuntu yagarukira Imana, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mugarukire Uwiteka nawe azabagarukira. Hanyuma irangije bagira inama, mubyibuke n'itorero ry'Laodikiya mu byahishuwe, iri jambo ndumva Imana yarigeze kurivugaho, irababwira ngo ntimukonje ntimunabize, mwashatse kuvuga ko mufite ubutunzi ariko ntabwo muri abatunzi. Ariko ijambo ryaravuze ngo ndabagira inama. Imana irangije bagira inama. Imana buriya ikunda abantu bayo, nubwo abantu akenshi intege nke zibaho za kimuntu, ariko Imana ikunda abantu bayo. Hanyuma ngicyo gihe Imana ibagira inama, irababwira ngo mungarukire ngewe Uwiteka. Nukuri ndagira nkubwire ngo niba wumva warataraye mu nzira z'Uwiteka, niba hari ikintu cyatuma utabona umugisha, hari ibintu nabonye ubundi bituma umuntu ataronka umugisha, hari ibintu bituma amahirwe atagera ku muntu, hari ibintu bituma umuntu yitwa ko ari umunyamasengesho ubuzima bwe budahinduka. Ikintu kimwe kibi no gusenga n'ibyaha. Ninshake mvuga icyo ngicyo kirahagije. Umuntu witwa umunyamasengesho usengana ibyaha, uwo muntu ntashobora kugera ku bintu bikomeye, uwo muntu ntashobora kwaguka. Ahagiye icyaha burya haraza akidepa n'ibindi. Icyaha ni ikintu gitandukanya umuntu n'Imana. Mwibuka umugabo witwa Imana yaramubwiye igitereko cy'ubutambyi kizigera kivi wawe mu rugo, ariko kubwo gucyaha abana bawe bacyaha bisanzwe, ngewe nari narabivuze ndi Uwiteka ariko ndabihinduye. Mwibuke ko ijambo ryavuze muri Samweli wa mbere ngo abanyubaha nibo nzubaha.
ntako bisa no kugendana n'Imana no kubaha Imana. Ndatinze mwizi muri Imana ikigira Abisiraheli rero inama ngo Yosuwa yumvishe icyo Imana ivuze acyumva cyane, ariko ngo yihutira gushyira mu bikorwa ik'ibyo bintu uko imiryango yatoranijwe rero kugira ngo barebe ikizira cyinjiye mu Bisiraheli. Yesu nashimwe cyane. Imana itugire neza kandi idutabare. Ngo ikizira kijya kuva mu Bisiraheli, mwibuke ko Akani ari ubufindo bwafashe Yosuwa mugenza uko byari bitegetswe. Bibiliya iravuga ngo bamuteye amabuye n'ibye ndetse nabe, Akani arapfa n'urwo rupfu. Akani yapfuye nk'uwari wafashe ku bintu byashinganywe, ku bintu Uwiteka yari yarabujije ko bakoraho, ku bintu byo kubangamira Uwiteka mu rugendo rwabo. Ndagira ngo wumve izi nkuru cyane nawe ugira ikintu ukuramo. Hari ikintu kimwe umuntu ashobora gukora mu rugendo agakomeza akagenda kandi akibwira ko ari mu rugendo, akajya ahura n'amakuba n'ibyago kubera ko burya icyaha ntabwo kijya gisaza, akajya agenda ahura n'amakuba mu rugendo rwe ariko ntasobanukirwe impamvu y'amakuba. Ni cyaha kidasaza. Ndagira ngo wisuzume usuzume mu rugendo rwawe utaza kuba hari ibintu wigeze gukora cyangwa se hari ibintu by'umwimerere watakaje mu rugendo rwawe. Hanyuma y'ibyo bintu ngo ikizira kivuye mu Bisiraheli, nk'uko Imana yangaga ikizira kera, n'uyu munsi Imana iracyanga ibintu bizira. Ndenda kugera ku ntego y'ijambo twasomye. Ngo ibyo bintu ngo bikimara kuva mu Bisiraheli, Akani bakimara kumukuramo, bikimara kurangira Uwiteka ngaranezerwa cyane, abwira Yesu amagambo meza cyane y'ubutsinzi. Aramubwira ngo noneho nduwiteka ndagushyigikiye. Umva ukuntu umuntu ukuye ibishimwa mu bigaho Uwiteka ajya mubwira. Umva amagambo y'Uwiteka ku muntu yishimira. Ntabwo Imana ishobora kureka umukunzi wayo, ntabwo Imana ishobora kureka umukiranutsi. Ndagira ngo aho unyumva werereye hose wibuke ko Imana ntabwo yareka umukiranutsi, ntabwo yamwibagirwa. Ngira nezerwe Mose zirayifatira mu biti noneho genda ndagushyigikiye Uwiteka, genda noneho utegura urugamba. Nibyahereraho ngo niyamubwira icyo mu magambo. Ndagira mbabwire ko Imana igire Mose igasobanura n'ibintu byose, kakubwira iti canga uzabigenza ukuntu, uzakora ibi nibi nugerayo uzabigenza uko. Nukuri mbifurije kugendana n'ijwi ry'Imana, mbifurije kwishimirwa n'Imana, mugakora ibintu bikora ku mutima w'Imana, Imana nayo igakora ibintu byose byiza muyifuza. Hanyuma ngo Yesu abikora nk'uko Imana imubwiye. Urugamba rukomeza gusoma Bibiliya urareba ukuntu rwagenze. Yesu ategura mu muteguro w'Imana, Imana irakomeza iramushyigikira, ibintu byose bigenda neza. Mu buryo bw'urugamba bagiye kurwana hari ahantu mu buryo bwo kugira ngo bafate kuri Ayi, mu buryo butangaje buri mu mugambi, buri mu bwenge bw'Imana, kubwo kumvira ijwi ry'Imana kwa Yesu no gushyira mu bikorwa iby'Imana yavuze no kumva icyo Imana ishatse kuvuga ku buzima bwe. Yaramubwiye ngo ugende utegure. Yesu aragenda ategura urugamba, ingabo ziragenda zibanzayo. Hanyuma uko byagenze uraza gusoma amakuru ahangaha. Ariko ikintu cyiza cyatumye ijambo ndi iyi ntego, ngo Yesu ngo yaragiye akimara kurutegura atyo, ngaragenda hari ingabo zabanjeyo ziteguye kuza guhita zinjira mu murwa, ngahagurukana n'izindi ngabo, ngakimara guhagurukana nazo ngagira hirengeye abo kuri Ayi nibamubona bibigira ko ariko byahoze. Hari abantu bazi ko ariko byahoze, hari imbaraga zizi ko ariko byahoze, ariko imbaraga z'Imana zirakorana bugingo n'ubu. Ngo bibigiye ko ariko byahoze ngo basohoka mu murwa, ngo mu gusohoka mu murwa nk'uko Yesu yateguye urugamba bibirijwe n'Imana, ngo abasirikari bari bugufa aho ngaho baciye igico ngo baragenda bahita binjira mu murwa barawutwika. Hanyuma mukuza basanga ni ingabo bareba. Burya hari ingabo abantu bareba, hari igihe umuntu akubona umunyamasengesho akibwira ngo ibyo byararangiye, ariko hari umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kurwanirira kandi zoherejwe n'Imana itakemera ko wowe urengana. Niba ugihagaze mu muntu bw'Imana mu bushake bw'Imana urarinzwe. Ndagira ngo ufatanye nanjye dusenga Imana, iri sengesho isengane kwizera gukomeye. Ndagira ngo niba nta kizira uzamure kwizera nk'uko Imana yabwiye Yosuwa bakiva mu murika mbira ngo tunga icumu ryawe kuri Ayi. Ndagira ngo iryawe ariko kwizera kwawe ugutunge ku kintu kikubangamiye. Nimba nta kizira, nimba kinaha rubanza uce bugufi imbere y'Imana, iri jambo rikubature rikuremera ubuzima, iri jambo rikuremera amashimwe, ibintu byanze bihinduke, ibitari mu buryo bijye mu buryo kubw'imbaraga z'Imana. Ndagira ngo kwizera kwawe kukuremere ibitangaza mw'iri jambo. Niba nta kugomera Uwiteka, niba nta kizira imbere y'Imana, ijambo ry'Imana ravuga umuntu nakuri bishimwa mu bigawa azaba nk'akanwa k'Uwiteka. Ndagira ngo ugire ibintu uremesha mu buzima bwawe, ugire ibintu uremesha ku buzima bwawe, utunge icumu ryawe kuri Ayi. Aya magambo ntuyumve nkanjye uyavuze, ahubwo wumve ko Uwiteka ukubwiye ngo zamura kwizera kwawe
ugira ibintu utegeka mu kwizera. Fatanya nanjye gusenga. Ndumva nsoreje ahangaha. Abankurikiye bo muherereye hose, uwumvishira ijambo wese akaba yumva hari ibintu akeneye kubanza gukura muri ubwo urabanza uce bugufi, hanyuma numara guca bugufi uzamure kwizera kwawe, ugira ibintu utegeka, kuko muri Yesu ibintu biremera. Reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Mana y'ubutware, Mana y'imbaraga, Mana ishoboye, Mana ikiranuka, Mana idahindagurika nk'abantu, Imana iriho yahoze izahora yiteka, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, Imana yimura imisozi itayimenyesheje, Imana iyubika n'uburakari bwije, itanga amazi akaba menshi kandi iyimana agakama, Imana igira ikirema ikagikomeza. Otapekosheneze netanangane bene wayitaya, Imana igira ikimarira abantu bayizeye. Muri mbye yaravuze ngo abakwira ingwerekera bari mu mahoro, tugufite nawe undi murengezi, isitarare mu misozi ta enema, werekera uruko wahoze. Turasenze etapekonemayira, turi mwiri jambo ry'ubuzima, uje kubwira ubwoko bwawe, uvugane n'abantu bawe, uvuga ngo etanoze netakota pini waina eshekota, hanyuma yo gukura ibishimwa mu bigawa umuntu nategeke. Hemepekosheneze nema imitara beneshekoneze nema, ungura ubwenge abantu bongera batekereza ku makosa baba barakoze mu rugendo, bagucire bugufi. Nibamara kugucira bugufi bazamuke mu kwizera. Hitopekoze netango ne bene waina, babe nk'akanwa kawe. Waravuze ngo umuntu akimara gukura ibishimwa mu bigawa ahindutse akanwa kawe. Turebesheje ubuzima kuba etanojenema, ku bantu batabufite. Hotapekoze netango nekonema itaini konema, abarwayi bari bafota eneshekota, reka bazamure kwizera, bagira ibintu bategeka nkuko wabwiye umugaragu wa Yesuwa ngo natunge icumu rye kuri Ayi, akabikora nkuko bimubwiye. Iri jambo rikarema ibintu bikomeye, uku kuritunga ibintu bigakoreka, ndetse ngicyo gihe Abisirayeli bagatabaruka n'insinzi. N'ibyo kuri Ayi byose bakabifata, itano pekota bakafata bakahindura habo. Niko dusenze mu mbaraga z'ijambo kugira ngo ibyari byarigizashwi ku buzima bw'abagenzi, utegekera wese mu butware bwawe bikunde, kandi tuzumva amashimwe by'ibyo wakoreye mu iri jambo. Turagushimiye ko wumvishe gusenga kandi ukabana n'abantu bose bawe. Hetapekoneze nema, ugakomeza gukorana n'abera bawe. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje twizeye. Amen. Amen.